iteka murani bazicyo mwasize. Padiri Yozefu Boneza ni intore y'Imana, Imana imuha iruhuko ridashira, amahoro n'imigisha, maze imwiyereke iteka aruhukire mu mahoro. Ahagana saa 4 za mu gitondo nibwo Musenyeri Edward Sinayobye wa Diyoseze ya Cyangugu ndetse n'abapadiri batandukanye hamwe n'abakristu bazindukiye kwirimbira ishyinguyeho uyu mupadiri wacu Yozefu Boneza, umupadiri wazize jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Uyu yari padiri mukuru wa paruwasi ya Mibirizi. Ahagana mu mwaka w'1994 jenoside yakorewe abatutsi je ntabwo yamusize. Uyu mupadiri kandi akaba ashyinguwe mu irimbi ry'abapadiri rya Cyangugu. Aha Musenyeri Edward Sinayobye nuko yavuze ko ibi bintu bitazongera ukundi, tugomba kubakira ku mateka yahashize ariko tureba aho tugana, tugakora neza, tukayoborwa neza ndetse tukayobora abo tuyobora neza, twibuke twiyubaka. Apiane api Bikira Mariya nyina w'Imana Nyabitimbo. Kola like, share, comment, subscribe kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu bita Nanga umurimbo inambogo na cyamudongo inkongoro zarashishe. Genda mibirizi ukuntu wari nziza, warutuwe n'abeza, warutatswe n'ibyiza, none ubu wasigaranye imfubyi n'amatongo. Guca mu byuma n'akanyeperu baragahorana na Nzeyimana, bari mu gakwaya na Hitimana, Gasore na Nzeyimana. Nzanyimana ndabona abaro na Ndayambaje, Mugemangango na Gasarasi, Mukankusi na Kayihura, Kamashabi na Gatwa, Migo na Gasamagera, Gasana na Modeste, abose imiryango yabo hasigaye Ngerero. Fura mwigende tukibakene, ndahamya ko aho mwagiye ubu harasusurutse, naho twebwe mwasize twarasuherewe. Genda mibirizi ukuntu wari nziza, warutuwe n'abeza, warutatswe n'ibyiza, none ubu wasigaranye imfubyi n'amatongo. Bari mu ntagungira na mpoze nzi, nyiri Kazimana Nzeyimana, Munyange yona Mubirigi, Muzuka na Ndayishimiye, Fureri ngamije na Ntivunwa, Rucyaha na Nyirandege, bari mu Kayonga na Kambanda, Macoko na Niyonzima. Nigire nte na Habarurema, Karekezi na Gatera, Mbasha na Ruzingana, Ruzibiza na Sezari, Harinda Intwari na Sezirahiga, Nzeyimana na Sembera, Nzamwita na Nkeza, Gakwavu na Mushampenzi, abo bose imiryango yabo tubifurije uruko ridashira. Abapfakazi na za mfubyi, imiryango yanyu n'inshuti zanyu, ntiduteze na rimwe kuzabibagirwa, oya ntitwabibagirwa. Twese ababakundaga turabasabira, tubi
none ubu wasigaranye imfubyi n'ama